Iyi bayita Etincelles, Etincelles guturuka i Rubavu. Operasiyo ikomeye cyane kuri Kigali Pele Stadium. Ni operasiyo abasore ba Etincelles bakoze. Gutahana inota rimwe ni ibintu bikomeye cyane ku basore ba Etincelles. Turishimye cyane kugombora ibitego bibiri, ntabwo biba byoroshye kugombora kipe nka APR. Ni iriya banga mwakoresheje kuri igice cya mbere nibwo batsinze biriya bitego, muraza igice cya kabiri mugarura nkaho muri hejuru ko mubashije no kugombora ibyo bitego. Ni irihe banga babaganije iki muri vestiaire? Bon, kocha yatubwiye nta bindi twakora, ni gukina umupira wacu tukishimisha, tukareba ukuntu twagombora ibitego bibiri kandi byatanze umusaruro. Félicitations. Merci, merci. Ewana. Ngaba abasore ba Etincelles bakoze operasiyo ikomeye cyane hano kuri Kigali Pele Stadium. Inota rimwe ryari rikenewe cyane kabisa, ni ibintu byari bikomeye, ariko Etincelles ibonye inota rimwe imbere y'ikipe ya APR FC. Ibitego bibiri mu gice cya kabiri, ikipe ya APR FC yari yatsinze ibitego bibiri nayo mu gice cya mbere, ariko Etincelles baba bakoze ibintu bikomeye cyane, babona amanota atatu, inota rimwe imbere y'ikipe ya APR FC. Ese abafana ba APR FC muriyumva gute nyuma yo kunganya n'ikipe ya Etincelles? Twagiye twagiye ikuzimu mu gitondo. Ego. Ni izina ry'Imana. Wagira ngo twagiye ikuzimu mu gitondo, ni finale y'Imana international. Nta kuntu wambara imbusane ugiye gusaya ku munsi wa Pasika. Urumva? Ufata mu madusi, ugashyira mu madusi, ugashyiramo icyo agomba woma. Mbamaza mu kibuga ararwaye. Ni izina ry'Imana. Ubonye bipfiriye he? Ubonye bipfiriye he? Wambara imbusane ku munsi mukuru. Ego. Ukuyemo madusi. Ego. Ushyizemo ngo wowe ikamba woma. Arakumarira iki? Watera twara mu buze ku ikipe. Ariko mvamo umukino uheruka yakoresheje penalite, yakoresheje penalite yitwaye neza. Reka nkubwire. Iyi match uramushinja iki? Iyi match uramushinja iki? Nta kuntu wambara imbusane. Ego. Nta kuntu wambara imbusane. Ego. Ku munsi mukuru Ego. w'ivuka rya Yesu. Nawe uravuga. Urumva? Ego. Ugiye gusimbuza Mama Dusi. Ego. Mama Dusi uramuzi nawe. Ego. Wagira ngo ni icyogajuru. Ego. Uramusimbuje. Ushyizeho Mbawoma. Ibyo bintu ni ukwambara imbusane muri APR. Mama Dusi twabonaga ari kugenda atakaza imipira, Atakaza iki? atagifite imbaraga nyinshi. Umva, Ego. match ya mbere ya Polisi. Ego. Twabuze Watara. Watara yagarutse. Wabonye penalty yataye. Ego. Ariko wambaye imbusane ku munsi mukuru Ego. w'izuka rya Yesu, ufata Mama Dusi Ego. umusimbuza kuko Mbawoma. Ibyo bintu ntabwo bibaho muri APR. Namusabye urujya muri APR nizajya. Mbikubwije ukuri, ndababaye wagira ngo ugiye ikuzimu mu gitondo. Ikibazo ni Darko Novic. Ikibazo ni Darko Novic. Ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Ubutumwa kuri we, ubutumwa kuri we. Ubutumwa kuri we. Ego. Namenya ko ikipe ari ingabo ya gisirikare. Ego. Namenya ko ikipe yaje gutoza. Ego. Ni ikipe y'ingabo za gisirikare y'u Rwanda. Ego. Amenya yuko APR icyo ari cyo cyose igikombe cya shampiyona tukibuze nta kindi twaba dushaka. Iki musaba ubuyobozi bwa APR? Turasaba ubuyobozi bwa APR. Urumva? Ego, ubuyobozi bwa APR busaba iki? Ubuyobozi bwa APR turabusaba. Shaka umutoza mubi. Nimba ufite amafaranga, APR yigeze afite amafaranga. Nireka gushyira mu- Urabona umwanya wa mbere muzawusubiraho? Gusa biri he? Biri he kweli? Mugitozwa na Darko Novic ntabwo muzawusubiraho. Darko, umwanya wa mbere ntawo dufite. Ego. Nta mwanya wa mbere dufite, dufite Darko hariya. Darko ni ikigeragezo, mape. Ubuyobozi bumwirukane. Bamwirukane. Ego. Urakenisi. Yakoze ikintu cyiza. Nawe ngende mfite ubushobozi muri APR. Uriya muntu ntabwo yari ari Kigali. Uriya mutoza ni Muri football byose birashoboka, gutsindwa no kunganya bibaho. Niyo mpamvu ujya nkubwira ngo uyu mwanya nawe ubatije njyewe igihumyo, njyewe igihumyo Development Network, njyewe igihumyo. Niyo mpamvu ntabwo naje kwanga, ahubwo namwe twarabatije, namwe twarabatije. Oya, nyuma yuko APR FC inganyije na Etincelles, ijambo rimwe, ijambo rimwe. Nkubwire. Ego. Ijambo rimwe ni iry'ibyishimo mfite uyu munsi wa none. Impamvu ngiye, Ego. APR yaraturiganije dutwara umwanya wa mbere, ariko nabwo twarihanganye dutuzamo gake kugira ngo tubatize kuri uwo mwanya, bitewe n'uko twabonaga babibabaye cyane kugira ngo bafateho gato. Bamaze gufataho gato rero, reka umwanya usubirane. Uriyumva ute kuba musubiye ku mwanya wa mbere nk'abareyo? Umva nkubwire, umwanya ntabwo twawusubiye, twe tuwusanzweho. Ego. Rayon Sport niyo kipe ya mbere yasohokeye igihugu igera hanze Zanzibar ivanayo igikombe. Ibyo kumbwira ngo APR rero iyi nta kipe irimo ishora za miliyari na za miliyari, ariko ntibajye gukina politike man, twebwe dukina umupira. umupira w'amaguru. Gukina umupira ntabyo bashoboye. Bajya gukina politiki. Nibyo bashoboye. Twebwe byacu ni football. Siporo ni ikipe y'abaturage ikina umupira abaturage. Igihugu cyose kikishima. Umucuruzi agacuruza, buri muntu ukora business akunguka. Abashoferi bagakora, buri muntu wese akunguka. Iyi kipe yatsinda yatsindwa nta nyungu ushobora kubona. Abanyababyihore. Rayon Sport rero iri ku mwanya wa mbere uyu munsi. N'abafana mugiye gukora iki noneho kugira ngo umwanya wa mbere ngo mugumeho? Wumve iki, ntabwo turi abafana, turi abakunzi. Abafana uzabite ba Sarupongo bavuye muri Rayon bakajya muri APR. Turi abakunzi ntabwo turi abafana. Ubwo icyo nshaka kukubwira, Rayon Sport niyo kipe imwe rukumbi iri muri iki gihugu ishimisha abaturage n'umukuru w'igihugu. Ajya i Nyanza yaravuze ngo namwe Rayon Sport. Ubwo rero ikipe ni Rayon Sport. Bahaye gasopa wa pere. Kuvuga ngo twebwe abapere kwabo na mutoza bafise. Tuba wacu. Tubatiza Robertinho. Robertinho mwaramwirukanye. Urabe igikona cyacu we. Bagupfuye waragerageje. Nyirabayazana ninde ugukuye kudushamwa reka kure yawugezeho ntabwo nzongera kuwuvaho. Za nyeshyamba ziza ku ruhande zinjira mu ikipe ntabwo muzongera hano. Ariko nyine ntabwo binunguye kuvuga ngo imodoka irazenguruka nyine umwanya wanjye ariko gutsinda umwanya kandi n'ikindi cya mbere ugomba kumenya menye ko Yesu yatumutse kandi bikora nimwe mwamugambaniye. Ikintu rero njyewe icyo nashakaga kwari ugukura amanota ingoma, urumva, kubera ko umutoza wa APR mfite ari umureyo. Ikintu cya mbere nagutangariza, Darike ejo bundi yanguriye imyenda azashyira abana biwe, nimba nkubesha amahari ko umubaze kukubwira ntubikate, ubishyiremo ntubikate. Abizi hari amagambo mujya mukate. APR twarayitije igira ngo iragumaho. Ni umureyo n'ejo n'umuryango we ni umureyo. Yaravuze ngo ubururu n'umweru ni umwanya wa mbere rero nkuvaho arakwereka nkubaze ni njyewe watiriye cyangwa ni APR yari yatiriye amezi ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu ukwa kane ukwa gatanu ngahibaze ko Uriyumva ute ku nyuma y'uko APR FC inganyije na Etincelle? Uranezerewe cyane. Yego, uranezerewe cyane. Ubyakira ute kuba mugumye ku mwanya wa mbere mwagiyeyo ku munsi w'ejo? Ntabwo wabyumva ibyishimo mfite, kereka usabye umutima wanjye ukabirira hamwe. Ijambo rimwe kuri Darko Novic, umutoza wa APR FC. N'umufana wa Rayon. Kubera iki bivuze ko ari umufana wa Rayon? Bibiri nandi kumwe na Rujugiro na Sarupo. Akimara gusimbuza nabwiye ngo ikipe yacu n'umureyo ahita abinkorera. Yumvishije ibyifuzo byanjye. Sarupo ngo na Rujugiro bakubwiye ngo iki ukibabwira gutya? Bahise begamira gutya. Hano bashaka no kureba amaso. Umwanya wa mbere murawugumaho nk'abarege. Ndawugumaho. Ntabwo ngomba kuwurekura. Ntabwo ngomba kuwurekura. Igiki uko Rayon Sport tumaze iminsi tubona ifite ibibazo byinshi, havugwamo ibibazo byinshi angaho abatoza bamwe birukanwe, abakinnyi bamwe bahagaritswe. Ijambo rimwe kuri Rayon Sport muri iki gihe nababwira inyeshyamba zirimo twaraziruka babandi bajya inyuma bakajya mu bakinnyi bakayobotsa, ntabwo bizongera kuba. Byarangiranye no kuri mukuru niho byarangiriye. Mbese koko wabonaga Kadimu Ndiaye koko uko akina mu izamu wabonaga koko yabaga yariye? Abaho mesorume. Futuboro ni futuboro. Abaho mesorume. Umupira uramuka. Ntabwo namubureminga ngo yariye ruswa. Hariya nagiye kumubeshya. Gusa aba yigiye umuntu gusa yari kuri mikoro ubundi akaba ahagaze neza. Naho Nsabimana Aimable. Nsabimana. Antoine Mabure ni bya bindi bya hari igihe hari abantu bamutari kumvikana neza mu ikipe, ugasanga ntabwo muhagaze kuko ntabwo muri kumvikana. Iyo habayeho defete byose babigushyiraho. Noneho nk'abafana muri gutegura iki kugira ngo mugume ku mwanya wa mbere, nk'abafana nk'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports? Mbere na mbere nasaba abakunzi ba Rayon Sports ni ukuza tugashyigikira ikipe yacu, tukayiba inyuma, ntitwongere gutakaza amahirwe tubonye. Aya ni amahirwe tubonye, ni amahirwe aza rimwe mu buzima, kuko nituyabura ntabwo tuzongera kuyabona. Gusa nabasaba bakaza tukitabira match ku bwinshi, tukabaha tugakora ibishoboka byose tukabatiza umuriro. Urakoze cyane. Nawe urakoze. Yego.